Tuje kandi guha ikaze hano kuri NGS Empire, niba ari ubwa mbere tubanye kanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri video nyinshi zikungura ubumenyi. Ndetse niba utararebye part 1 ndetse na part 2 z'iyi video turimo kutugenda tugutegurira, ushobora kureba muri description y'iyi video, wahita usangamo ibice byabanje, nabyo byagufasha niba utarafunguye account cyangwa se niba ujye uhura n'ibibazo bigiye bitandukanye muri mifatira yawe, wareba muri description y'iyi video, izagufasha cyane. So uyu munsi tugiye kuba twafatanya mu gusobanurirana iriya myanya yo kuri mifotra. Hari abantu benshi bijya bicanga, ugasanga umuntu ntazi niba azakora ikizamini cyanditse gusa cyangwa se niba azakorana interview cyangwa se umwanya ari gupigana niba ari umwanya azakora under contract cyangwa se hari umwanya ujyamo ariko ukaba uri permanent, ari umwanya uzahora ukora udakorera kuri kontara. So ibyo byose ngiye kubikwereka kandi bigusobanurire nawe ufitemo ikibazo, nizere kuri busobanukirwe. So kanda subscribe kugira ngo tubane muri video nyinshi zizakurikira zikungura ubundi bumenyi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. So icya mbere ndamanza nkwereke wenda urugero, reka duhere ahangaha icyo wenda kuri uyu mwanya, wenda urugero wo muri Bugesera kuri revenue officer. Ubundi utu tuntu tuba turi ahangaha twose ni utuntu tw'ingenzi tuba turi kuri uyu mwanya twose, uba ugenda ubona ni utuntu tw'ingenzi uba ugomba kugira icyo usomaho kugira ngo twumve. So hano n'ubundi kuri roko revenue officer ni umuyobozi, nyine ni umwanya wo muyobozi uko yitwa. Ikindi ni umwanya urimo hano haba ari akarere. Icyo tutaraza gutindaho, hari icyo turaza guheraho cyitwa levels. Ubundi levels nabonye zijya zicanga abantu kumenya ngo level 7, level ubundi bavuze kuva kuri level kenshi, kuva kuri level ya 4 kugeza kuri level ya 9 abari muri bachelor's degree. So ariko iyo banditseho level ya 10 kujye kuzamura abari A2 cyangwa se humanité, abantu barangije mu gatandatu w'amashuri yisumbuye. Ngira ngo wenda ku marevo nicyo ngicyo mwamenya, dore nkaho ni kuri level ya 7. Ubwo birumvikana ko ari ukuva ko n'abantu bafitemo bachelor's degree kuzamura. Ubwo kuva kuri level ya 4 ugomba kumenya ko ari abantu bafitemo muri bachelor's degree. So ikindi turahita dukurikizaho na akantu ka post se ndakeka nta muntu utakazi. Post ni umubare w'imyanya ihari. Hano urabona ko bashyizeho ni imyanya 6, kariya nako ugomba kukamenya. Iyo uvuye kuri post ujya ahangaha handitse ngo under status. Ahangaha iyo utasanze hameze gutyo, ubundi kesho uzasanga ari under contract ariko handitse. Ahangaha biba bishatse kuvuga uyu muntu uri under status ni umwanya uhoraho azakora mpaka ubuzima bwe. Urugero twafata nko mu bwarimu, no mu bwarimu niko biba bimeze, nk'uko ubona ubwarimu bimeze. Umuntu badashobora gukorera kuri contract, mbese akazi ke ni burundu. Ariko ku bantu bakora contract kuri contract, ejo akazi kararangiye cyangwa se bakakubwira ati contract yawe irarangiye wagenda. Ahangaha nta kindi ubu ko uzakora burundu. Buri wenda nk'urugero nko kuri uyu mwanya urabona ko ari under contract, kuri uyu mwanya ni kuri under contract. Ahangaho ukora kuri contract, ejo contract irarangira bakakubwira ati turi gukongera indi. So aka nakazi kadashobora kuramba, gashobora kuba kubera contract cyangwa se ibyo mwemeranyije wowe n'umukoresha wawe. So iyo birangiye contract yanyu ishobora kurangira, akashobora kuba yayongera cyangwa se nanayongere, nabyo birashoboka cyane rwose. So rero ujye uhareba ahantu under contract cyangwa se under statute, ukahareba ukamenya icyo bisobanuye. Ubwo ukajya umenya ko kuri under statute ni burundu, nta kazi nyine uzakora mpaka bakaba baguhindura bagakugura bakagushyira ahangaha bakakujyana mu gace kamwe. Ibyo ngibyo niko bimeze. Ariko kuri contract irarangira ukaba wayongera. So ibindi byo rero biriya byo bya post on na deadline byo ntawe utabizi. Umwanya washyizweho uyu munsi, uza deadline yayo ni ryari. Ibi nta muntu uba utabizi kenshi. Noneho ikindi rero, ikindi gikunda gucanga abantu ni ukuvuga ngo iki kizamini tuzakora ni cyanditse cyangwa se ni hazazamo na interview. Yes, uhita ubirebera hano kuri examen to be conducted, biba birimo mujye mubyitegereza neza.
So examen iba conducted hano banditse ko ari written and oral, means harimo na interview. So iyo harimo na interview ubwo nyine urumva ni ibizamini bibiri bikorwa. No, yes, ibi ni ibizamini bibiri bikorwa, harimo icyanditse na interview. Ariko hari igihe uzajya ubona ku mwanya w'akazi ugasanga ngo examen to be conducted, ngo ni written gusa. Urugero nk'aha ngaha urabona ko hari ikizamini cyanditse gusa, means ukaba uzi ko urava mu kizamini uzi ko akazi urakabonye cyangwa urakabuze. Iko niko biba bimeze. Ariko hari aho uzasanga ari written and oral, means azazamo na interview, uzakora icyanditse ndetse n'icya interview. So niba hari ibindi utarusobanukiwe rero ushobora kutwandikira muri comment, cyangwa se ufite ikibazo ukatwandikira, cyangwa se ufite ikibazo cyari ushobora kutwandikira kuri izi nimero ziri muri screen yacu. Reka mbashimire mwebwe mudahwema kudukurikirana hano. So naho utaha, ciao ciao.